gukora umuziki nibyo byampesheje urugo rwiza mfite nibwo buryo nabivugamo kuko yabaye inzira yo kugira ngo mure n'umugabo wanjye yabaye inzira yo kugira ngo mure n'ibyishimo byanjye gusa kubera ko uyu murimo ari uw'Imana nta kindi twebwe twarenzaho usibye kubasengera Imana ikabafasha ikabibutsa ibihe byiza bagiranye nayo bakongera bakagaruka ku by'ijambo ry'Imana bakajya babwira abantu ijambo ry'Imana ko nibyo bikenewe ntago biriya batubwira tubikeneye niko njya mbyumva babivuga ngo bari gutwika ariko rero hari igihe watwika nawe ukitwika Suko ndi mwiza suko nyiranuka suko ndi mwiza ahubwo n'urukundo rwawe Yesu we ushimwe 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 mana we umutima wanjye urabyibutse mana we Fatikanyije n'ibizima kukuramya Nanyuzwe, nanyuzwe, nanyuzwe Bakoze ibiganiro byacu tubaha ikaze muri uru rugo tujye guhabwa mu ikaze n'umukozi w'Imana umuntu imbere yacu umubyeyi ukunda Yesu ndetse by'umwihariko agakunda kuririmba himbaza Imana ngiye kumusaba atangira twibwira atumaremo ubushyitsi abutumaremo ijambo ni ryawe murakoze cyane ndabashimiye kandi mbahaye karibu mu rugo nitwa Isabella Jiri ndo mu mama ndubatse mfite abana n'umutware ndashima Imana ndo umukozi w'Imana ndo muhanzi Ndumva nta birenze ibyo ngibyo. Pasika se bimeze bite? Eh Pasika turi kuyitegura cyane turimo. Ariko turanahirwa koko. Yego. Reba nk'ibihe tuba tuziyemo. Turi kuyitegura, twiteguye cyane ko umwami Yesu azaba yatuzukiye. Dukurikije uko tubisoma mu ijambo ry'Imana. Turimo turitegura rero uwo munsi mukuru mwiza twagiriwe amahirwe menshi. Na komoje kukuba uri umuramyi yego adresse ni yihe muri uwo murimo w'Imana ukora yego ndo umuramyi ubundi ndirimba ku niba bavuga ngo ku giti cyanjye sinzi ukuntu njya numva babivuga ariko sinzi nimba koko biba ari ku giti cy'umuntu ariko ndirimba indirimbo zo guhimbaza Imana nsengera muri Angilikani hari n'igihe ndirimba muri korali ariko hanini ndirimba cyane indirimbo zanjye ngiye ubwanjye nihimbiye cyangwa niyandikiye iyo mwuka wera yanjeho bijya bigenda neza cyane abantu rero bakurikiye barifuza kumva tubaha ikaze mu ndirimbo urubugano rwawe murakoze cyane Nishimiye ko data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe mu byizima yavuze byose nakiruti kikoye sankunda nishimiye ko sangunda arangunda arangunda nishimiye ko yesangunda nubwo nakwiriye murakoze cyane murakoze cyane uri umuhanzi kazi rero umuntu arakubona navuze kuri umubyeyi wabivuze nawe urabishimangira mu muziki wavutse ryari umuziki wavutse kera nkiri umwana muto natangiye nkifite nk'imyaka aho namenye ubwenge mama wanjye anyobora muri korali
njya muri korali nkomeza kuririmba ariko nyine numva nk'abandi bana bose numva nshaka kuzagera kure numva nshaka kuzagera kure numva nshaka kuzabikora nk'akazi hanyuma rero ndakomeza ndi ku ishuri nkaririmba mu makorali yo ku ishuri ariko cyane kuririmba njyewe indirimbo niyandikiye njyewe ubwanjye byatangiye 2015 nibwo nanditse indirimbo yanjye ya mbere ni nabwo nasohoye indirimbo yanjye ya mbere ari audio itagaragara ariko byibura nibwo nabashije kujya muri studio ndakora nkora indirimbo ndumva byaraje ukiri mutoya iyo ibintu nk'ibyo by'inganzo bigurumana mu muntu bibyiga umutima we noneho mu myaka yamarasa shyushye bigenda biti dusangize utubwire ukuntu Imana yahakwambukije biba bigoye cyane urumva kuba umuhanzi akenshi kuba umuhanzi uririmba indirimbo zihimbaza Imana ni ibintu nyine biba bikomeye kuko bigusaba cyane kuba uri cyane mu Mana kandi urumva nyine ku rubyiruko bijya bisa n'ibintu bigorana cyane ariko njyeweho byarakunze muri icyo gihe cy'urubyiruko nkiri urubyiruko byarakunze mba nkaririmba nkanabikunda cyane ariko mfite intumbero yo kumva ko hari ahantu ushaka kugera uko byagenda uko ariko kose ego bikangora kuko kubyumvisha ababyeyi byari bigoranye cyane kubyumvisha ababyeyi banjye byari bigoye kumva ko ngiye kuba umuhanzi ni ikintu kitashobokaga ariko narakomezaga nkasenga Imana nkayibwira ngo uzamfashe uzangeze ku cyo numva nifuza rero Imana yabonye ko kuba nzaba umuhanzi wenda bizaba ari uko nabaye umugore ndayishimira ko yabikoze kuri urwo rwego ukoze umuziki urawutangiye bibaye n'amahire usohoye ya mbere ya kabiri byakiriwe bite rero udusangize ibihe utazibagirwa by'ukuntu kuko ubundi usohoye indirimbo ya mbere hari n'igihe uhita uvuga uti ibisi byanjye se dukayifata ukayica kuvuga uti ibisi byanjye reka mprotokole burya niho mpana hamagawe ariko niba warakoze ya mbere ya kabiri ukongera ya gatatu nuko hari cyaduteye imbaraga ibi byaguteye imbaraga nka bitatu bihora mu ntekerezo zawe mwitangira kubyakiriwe nk'ibihe wibuka bigohora mu ntekerezo ikintu rero nibuka ntazanibagirwa ni umunsi mva muri studio ntwaye indirimbo urumva nabikoze nabikoze iwacu basa nkaho batabizi cyane kuko bya ni nk'Imana ni nako n'Imana yabikoze kuko niyo yatumye menyana na producer kugira ngo nanjye abashe kuba yamfasha muri ubwo buryo hanyuma rero umunsi wa mbere ntaha mu rugo mfite indirimbo nakuye muri studio niwo munsi w'ibyishimo nagize narishimye kuko icyo gihe urumva nakubwiye ngo ababyeyi ntago babyumvaga neza ariko uwo munsi ntashye ngeze mu rugo nabibwiye mama wanjye ndabimubwira ndavuga mama nakoze indirimbo navuye no muri studio arambwira wabikoze ndavuga yego ikintu rero ntajya nibagirwa nuko uwo munsi yanguriye radio nini ijyamo flash ibyo bintu byahise bimpa imbaraga zo kumva noneho nzakora ibirenzeho yahise agura radio kugira ngo njye numve ibihangano byanjye bita rero mbona nyine ukuntu umubyeyi wanjye abyakiriye kandi mu by'ukuri ibintu byinshi nkora mba numva nshaka kunezeza mama wanjye ego nanjye ubwanjye mba ngomba kwishima ariko mba numva cyane nshaka ko mama wanjye yishima rero nabonye ukuntu nabyakiriye ukuntu nabyishimiye ndavuga ngiye kuzakora cyane kugira ngo mama wanjye anezerwe ndavuga mana uzanshyigikire muri ibi bintu ngeraho none mama azabona ko bya bintu koko nanjye ubwanjye bimfitiye umumaro icyo rero sinjya nkibagirwa ikindi najya nibagirwa nuko uyu muziki gukora umuziki nibyo byampesheje urugo rwiza mfite nibwo buryo nabivugamo kuko yabaye inzira yo kugira ngo mpure n'umugabo wanjye yabaye inzira yo kugira ngo mpure n'ibyishimo byanjye nibyo bintu ntajya nibagirwa aho ni binini cyane turi mu byagure mu mwanya wabyo ariko wageze kuri mama mbona biraremereye cyane agato na kanini kose ukora
umva hagomba kuzamo guharanira ibyishimo bye. No kubera iki? Mama ndamukunda. Mama ndamukunda cyane. Buri muntu uzi ikintu gituma numva mama wanjye nshaka ko yishima cyane. Mama wanjye njyewe nakuze menye ubwenge nagize ubwenge papa wanjye adahari yaritabye Imana. Rero aho mama aho papa wanjye yitabiye Imana byahise bituma ngira umutima cyane wo kumva nkunze mama birenze. Kubera yuko mama yahise ambera nka papa yabaye hose yabaye ahe aba naha papa ampuburere anyishyurira ishuri nyine nge numva narabihaye uburemere bukabije numva narabihaye uburemere cyane kuko numva ko mama yabaye yakoze ibintu by'ubutwari twari abana benshi byarashobokaga ko nawe abinanirwa nk'uko n'abandi babinanirwa ako twibwe twarinze dukura ntarabona n'umunsi n'umwe hari ikintu dusabye mama ngo tukibure cyangwa we ngaburi cyatuha cyo kutunezeza. Rero nge nakuze numva nange ubwanjye ngomba kumukorera ikintu cyose gishobora gutuma yishima. Niyo mpamvu urakoze cyane. Umuziki rero ubugeze umuziki ubugeze he hamaze gusohoka zingahe? Abantu bagukurikira uratwibutsa n'umuyoboro wa YouTube wawe niki biki abantu bakurikirana ibihangano byawe? Hari abantu bavuga bati aba mama bafite buriya butwari rwose tugomba kubashyigikira, ariko se baragusanga he kuri wa muyoboro? Indirimbo zanjye maze kwandika indirimbo nyinshi, izo maze kwandika ni nyinshi na audio maze gukora zirarenga 20, ariko maze gushyira ahagaragara maze kuhashyira indirimbo ebyiri za video navuga nyine biri official. Hanyuma hari n'ibindi nkora nkungira Morning Glory nkora ni buri munsi ubugeze kuri episode ya 5. Rero ubu ndumva narafashe umwanzuro w'uko ngomba kunezeza abantu n'Imana. Mbere na mbere ngomba kunezeza Imana, ariko nanone abantu nkabaha icyo nabasezeranyije. Nkajya mpora nshyiraho izo ndirimbo zanjye umunsi ku munsi, nsubiramiza abandi ziba zaranyuze umutima wanjye cyangwa si zanjye ku giti cyanjye, ariko bwite izanjye maze gukora ari video biri official ni indirimbo ebyiri. Hanyuma mfite channel yanjye yitwa Isabelle Jiri, n'ubundi ni muri ya mazina yanjye. Abantu bifuza kunshyigikira banshyigikire rwose cyane kuko ndanabikeneye. Aho bigeze ndabikeneye cyane kugira ngo abantu bumve ikindimo, bumve icyo umwuka arimo kumpata kubwira abantu. Urakoze cyane. Ubwo mu muziki naho bigeze, ariko mu kanya turi kumwe n'umujyanama wawe tubigimuzi neza technically tujyemo. Ariko mbere y'uko dutandukana mu kiganiro cyihariye nawe, hari indirimbo uririmba ukumva koko mama uri kumukorera ibintu yifuza koko ukora uwo muziki kubamo ugashyiramo imbaraga, hari indirimbo muri aka kanya umva muzawe wadusangiza agaparti gatoya mama uhari akazayumva? Yego, nawe iyo ndirimbo arayikunda cyane. Suwe na warondoro korunga na Yesuwe na shatsu munzani warupima sina wubona rusumbu kwezi rusumbi zuba ni nyanja niwawe nabonye Yesuwe
intambara zanjye ni wowe uzirwana uko zingana ushimwe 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 mana we umutima wanjye urabyibutse mana we fatikanyije n'ibizima kukuramya ndanyuzwe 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 nuri nk'abantu Yesu we bakunda bandara uko babahaye Yesu we wankunze njyewe ntacyo mfite ntacyo mfite unzana mu isi ku mugambi wawe mana we uyindindiramo uyintungiramo uyimfashirizamo ni oku bwawe ndakomeye ndashikamye imiraba n'imiyaga ntibibura uramfasha umwanzi aritambika mana we ukandwanirira suko ndi mwiza suko nkiranuka suko ndi mwiza ahubwo n'urukundo rwawe Yesu we ushimwe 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 mana we umutima wanjye urabyibutse mana we fatikanyije n'ibizima kukuramya ndanyuzwe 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 urakoze cyane turavuze tuti amen amen mubangirikani amen yanyu bibyibushye cyane urakoze cyane abakunzi b'ibihangano byawe mbere yuko dusoza iki gice cy'ikiganiro tugiranye niki wababwira dusoza nabasaba kunshyigikira cyane nabasaba ko bajya kuri channel yanjye bakareba ibihangano byanjye babikunde cyane babisangize na bagenzi babo kandi no kuri banshyigikire banansengere kuko uru rugendo nyine ni rurerure nk'uko wabimbwiye bansengere bampamagare bamvugishe bambwira aho nshobora gukosora ibyo nshobora kongeramo cyangwa ibyo nagabanyamo kuko kuri channel yanjye indirimbo yose nsohoye ibiriho nimero yanjye hasi rero bajyeho rwose barebe ibihangano byanjye nanjye ntera imbere urakoze cyane tugiye gusoza ikiganiro ndagushimira ko twaganiriye tukaganira ibintu by'umurimo w'Imana ndetse ukamenya imbibi z'ibyo uganira niki hari ikintu cyateye n'icyorezo njye niko mbyita urajya ukuntu ukabona umuntu utubyaye agiye ku mbuga nkoranyambaga aravuze agiye muri salo arahavuye agiye mu cyumba arahavuye ajya mu gikoni mbyite ko yagera no mu isafuriya wumva ari gusohora mu by'ukuri ibintu isi idakeneye ibitavura isi ahubwo bituma izamba kurushaho kandi yitwa umukozi w'Imana abo babyeyi nawe ujya ubabona ndababona cyane baranambabaza nyine urumva nimba twitirirwa izina ry'Imana barankomeretsa cyane barankomeretsa kandi ikibabaje nuko mbona muri no minsi aribyo bigize cyane abantu twari tuzi bavuga ijambo ry'Imana bigaragara ko Bibiliya bayimuye bakimikamo ibindi bintu ntago nzi nyine ikindi bashyizemo ako ndabibona cyane kandi nkabona birababaje gusa kubera ko uyu murimo ari uw'Imana nta kindi twebwe twarenzeho usibye kubasengera Imana ikabafasha ikabibutsa ibihe byiza bagiranye nayo bakongera bakagaruka ku by'ijambo ry'Imana bakajya babwira abantu ijambo ry'Imana ko nibyo bikenewe ntago biriya batubwira tubikeneye ntago aribyo bikenewe cyane niko njya mbyumva babivuga ngo bari gutwika ariko rero hari igihe watwika nawe ukitwika kuko kenshi iyo bavuze biriya bintu njya mbona birangira nabi birangira aribo bigarutseho
ukabona ntago ari byiza cyane bibuka aho bari bari imbere basubire ku isoko basenge bagaruke ku ijambo ry'Imana batubwire ijambo ry'Imana ko ndigisikeneye rwose